kiyo vifite inzara itazanashira kubera yuko na ubuyobozi dufite ngenda bivuze uza anyomoze afatine menene menye amamagare ubu kigera akavuga se ninjya mu myitozo sinabona niyo shushu sinabona namaze kunywa nge badi hano ku kibuga utajya mu namagambo yange sindabona mu myitozo umukinyi nakugira ngo amubona mu myitozo uzubimbaza noneho wowe kugita cyabona ikibazo kirahagane ikibazo kikubuyobozi n'amafaranga afite nago umukinyi yagukinye neza atahembe twana manduka nase cyo vuga mbere ku stade wigeze wana abafana baza stade wigeze cyo vuze fiza ifite abafana babiri njewe fana cyo vu mwese muranze njewe nkunda mu president wa duyitsinzi mwese tugataha mu marange twishime murabizi umuntu n'amafaranga afite ngwaje kuyobora kipe ese wewe reka tuganire maze gutse muri kipe ya isi kigali ubana isi gahita barushe mu kibuga nagarewe ne yadutsinda na zagoreze zadutsinda ko na cyo vuna myitozo ikoro icyo ni cyambere ubu kigera akavuga se ninjya mu myitozo sinabona niyo shushu sinabona namaze kunywa nge badi hano ku kibuga utajya mu namagambo yange sindabona mu myitozo umukinyi nakugira ngo amubona mu myitozo uzubimbaza noneho wowe kugita cyabona ikibazo kirahagane ikibazo kikubuyobozi n'amafaranga afite nago umukinyi yagukinye neza atahembe ubwo se umuntu ni akibaza kuba wenda Juvenal yaragiye akavuga ati ikibazo cyaba gihere aho ngaho nase Juvenal nagari wazanye aba general yarabazanye bamutera coup d'etat itabaye ubugoryi niyo mavuna cyo vuye mu mireko gutyo na za musanze za dukubita ni nta kibita dukubita none ubwo wajya ngo ni kibe ku cyo vuye kibe ku ngana rw'amagana cyo vuye kibe ku ngana rw'amagana cyo vuye kibe gutsinzwa na gorira naye kutaga buri munsi Juvenal mu gafana avuga ko muri mu bamwirukanye nama njewe sindimo baragiye bakora amanama yabo harimo n'abafana batabishyigikiye harimo abafana batabishyigikiye harimo abafana batabishyigikiye bashyigikiye ko yanagaruka kiyovu murayizi imeze neza none mwege nk'abafana murakora iki neza urashaka abafana bakora iki abafana bakoze ubushoboka bwose baherekeje ikipe ejo ntitwagiye ingoma kwa sterenye urashaka umufana akora iki kindi kwa sterenye zaragiye babari ivumbuye nyine bativumbura nyuma yuko wenda nubundi ubakuriye nubundi agiye akavuga ati ikipe cyo vuzwe nubundi ngo rurakinga babiri no bavuga ati nurwo rugi nta nuruhari iyi nzara ngira vuze ubuwa mu kipe cyovu cyo vifite inzara itazanashira kubera yuko na ubuyobozi dufite ngenda bivuze uza anyomoze afatine menene menye amamagare 0783739390 kuva namenya cyovu nubwa mbere nabona cyo vimeze gutyo ese wenda kwa rwanya nk'abafana nta gikorwa ngenda mukamwe njya mu buryo bwa n'ubuyobozi wenda babwire ko ari cyo gishobora kuzakemuka gorira ni ikipe gorira no ngukuru mu bizi n'abanyamakuru gorira ni ikipe gukora mu cyovu mu gikombe cy'amahoro yashoboka byararangiye mwanjye sinzanagaruka byararangiye twagira icyo wisabira ubuyobozi none niba nta muntu utagira igisebo avuge bo bavuge ngo tuvuyeho badushakira abandi bantu natwe bayobora cyovu leta nagaru leta n'umubyeyi leta niyipanga ibintu byose hano mu Rwanda murabizi twege baveho nagari igisebo kuvuga ngo ture ku ikipe ntabwo twabarandi batera nkunga hari ubutera nkunga hari ubutera nkunga wo mu France ushaka gufata cyuvu barayimwimye umuzungu njye mbahaye amakuru general afite amafaranga yo kurya we n'umudamu we n'abana karimu wabi wabo ngo ni vice perezida ni vice perezida ku giti cye ntabwo kiyovu ari ikipe yo kwifotoreza uko ushaka bamwe mu bakunzi ba kiyovu baravuga batirebye nabi ngo yanamanuka twana manduka nase kiyovu nubwa mbere ku stade wigeze wana abafana baza stade wigeze kiyovu se fiza ifite abafana babiri ariko namwe mu supporting ikipe mureke ko mwayikura ahandi hantu ntabwo baza bari ishyamba kubera ko umuntu nta mafaranga afite ngo aje kuyobora kiyovu abafana bose bacitse imbaraga ko barabizi ko ntatsinzi babona natsinzi babona kiyovu nta myitozo ifite icyo ni icyambere kiyovu ntabwo yakore nta myitozo yigeze umuntu imubona iko bakina iki bakina iki urakoze cyane mujye ikipe no kunganya gusa ejo ni ngoma yakwepye abakinnyi barakinye itayitahe abakinnyi barakinye nubwo ngo twatunganyije itabakwepye ntabwo ari wo guhembye
umujyi wa Kigali arebye aravuga ngo Kiyovu hajye bazanaye telefone fi hano eh no eh umujyi wa Kigali wayeje Kiyovu ntagira ikipe umuntu wese wapfa kuza ngo ndagenda ayobora igiti cy'inyoni ayobora za rugende